Byawe. Ngaho ndebera nk'iyi njijikazi y'umugore uri ko akadamu, uragenzwa n'iki gutaye inzugi? Mwaramutse neza. Mwaramutse, mwaramutse n'ibirenge byaso. Hano ntabwo ubona ko hariho sonnerie? Mutwihanganire. Nta byamunyihanganiye, genda. Nyine nashakaga mami. Mami nde? Kuva ryari se ashakwa n'imbobokazi? Divine. Mama. Yewe Mana, ni wowe gisubizo, uzi impamvu uhaye uyu mwana. Mana, nzamwitaho pe, ntacyo azamburana. So hello guys, welcome back to my YouTube channel. I hope everyone is amazing. Guys, mumeze gute? Mumeze neza? Kanizere ko buri mukunzi wanjye wese ahantu ari kameze neza cyane. Mwah! Ndabakunda cyane guys. Today mbafite prank. No prank mfite. Yesu we, ni ibisazi, ntago isanzwe, ntumuriro. Mfite agataro, naranguye voka, naranguye ibiki. Guys, mami ntabwo nemeretse kumukora prank, ariko no prank ngiye kumukora ntibaho. Nari mfite gahunda yo kuza kumusura, azi yuko ndi buze kumusura, gusa ntabwo azi yuko ndi buze mu gitondo, wapi, azi yuko ndi buze nyuma ya saa 6. Rero nshaka kujya kumusura, kwinjira mukora prank. Ino shusho ari kumbonamo nawe ubwe ntabwo abizi, n'abandi mwese ndabizi byabatunguye. Guys, mujye mwibuka kuduha subscribe, mudushyigikire, mutubwire, mujye muri comment, comment zanyu zitera courage. Mujye muri comment mutubwire ibitagenda neza tubihindure, kandi niba twakoze ibintu byiza mukabikunda mubitubwire nabyo tumenye ibibashimisha. Guys, nyine aba content creator, aba youtuber duhari kugira tubashimishe. Guys, nyine mudusupportinge, love you. Muze tujyane tujye guprankinga mami. Cameraman wishe. Ariko sha, uri niwowe udukora urugi, ibiryo byawe. Ngaho ndebera nk'iyi njijikazi y'umugore uri ko akadamu, uragenzwa n'iki gutaye inzugi? Mwaramutse neza. Mwaramutse, mwaramutse n'ibirenge byaso. Hano ntabwo ubona ko hariho sonnerie? Mutwihanganire. Nta byamunyihanganiye, genda. Nyine nashakaga mami. Mami nde? Kuva ryari se ashakwa n'imbobokazi? Nashakaga mabuja wawe. Mabuja wanjye uramushaka? Aya, wibeshye igipangu, ntabwo hano se ninde wakubwiye ko tujya dukeneye ibintu by'ibivoka Kandi ari we wamamagaye, wa musore wambwiye mami ko mushaka. Aguhamagara kuva ryari? Kahamagara abantu b'udutaruka asanzwe hano kuri butike hano ruguru. Ndashaka mami, ariko ye twari twavuganye. Nakubwiye ngo ntawe uhari uwo mama ushaka. Ndashaka mabuja wawe. Ntawe uhari. Ndetse mwihamagara azanyingurire. Ubu nkwizerera? Nyizera, umubwire ati wa mukobwa wa voka n'imineke yaje. Reka ngire yuko wabaye inaragahanga ukiri muto, njya kumva niba bakuzi. Ayiwe. Ayiwe. Keretse umbabariye zino voka zose ugahita uzindambira cyangwa ino mineke. Mami, muraho? Muraho neza. Ndaruciye ndarumira. Mbuze icyo mvuga. Uri Kevine cyangwa n'amaso y'abakuze? Murasekeje rwose. Ni Kevin, none se ninde wundi naba nzi ko ari uko nzi ko ukunda imineke, kandi imineke yari yabuze. Ndavuga ati reka nyikuzanire wenda wandanguye, imineke yabuze pe. Yewe, ryajwi ni iryi. Kevin, Karame. byagenze bite? Agataro niko usigaye wikoreye? None se ku ubuzima ntabwo butegeka aho bukujyana. Wowe ubwabwo bukujyana nyine aho bwumva bushaka kujya niho bukujyana. None se byakugendekeye bite? Do, kandi ubu uratangiye. Umwana muto utaragera ku myaka 20. Kevin, mbwira uko byakugendekeye, ntabwo ndabyumva. Nkora iki wa mwana wawe kuri uyu mwana? Nese mama we utangiye kurira kandi? Ntabwo nari nzi ko ubuzima bushobora gukora iki. Kabi karame. Nkora iki? Nanjye ntabwo nari niyanze, nisanze nyine. Ubu se ufite aho uba cyangwa? Nyine fiancé yarageze mu rugo, badusohora mu nzu. Noneho badusohoye mu nzu nyine, birangira nyine ishuri ndarireka, niko byaje kugenda. Ishuri waje kurireka? None se nari gukora iki? Nta kandi kazi nari mfite ko gukora. None se ubu mufite aho muba nibura, ku buryo na icyo nakora ni iki kugira ngo uze hano mbane nawe, cyangwa se niba ni iwanyu? Yewe mwana we, umwana nk'uyu, ariko uri umwana mwiza, aho kugira ngo ujye mu ngeso mbi zo kuba wajya kwicuruza nk'umwana w'umukobwa, uhitamo gufata. Wa mu ngagi. David. Kevin. Karame. Ihangane, ubu ureba icyo gukora, ntuzongere kwikorera aka gataro. None se ndakikorera? Ndakora ibishoboka byose, ndakora ibishoboka byose, ndagushakira ishuri, ndakora ibishoboka byose urasubira mu ishuri. None umbwiye ko babasohoye mu nzu, ubu se muri hehe ubu tuvugana? Nyine ntabwo dufite ahantu tuba, ducumbitse mu kizu bari kubaka, nicyo ducumbitsemo mu rugo. Nyine ntabwo dufite ahantu tuba, ariko nagize impano, nari mfite 2000, mpita njya kurangura avoka. Noneho nawe nibuka ko ukunda avoka, ndavuga ati: "Reka ngende nzirangure, nkuzanire n'imineke, wenda urandangurira." Ibi ngibi nibyo? Oya, do ni myiza, ni ukuri, mbabarira undangurire basi hirya urebe. Do ni myiza, ni ukuri kw'Imana. Ibihe biha ibindi, kandi Imana, kuba ndiho gutya ni wowe. Imbaraga zo kwita kuri uyu mwana, imbaraga zo kwita kuri uyu muryango w'uyu mwana Kevin. Kara. Ibyawe Imana irabinshobozamo, ndabirangiza, sibyo? Ihangane, ihangane inshuti yanjye, ndabirangiza. Mami. Sibyo? Nakomerewe mu mutima wanjye. Ntabwo dufite ahantu tuba. Noneho n'umuryango oya, wanjye. Uretse ihangane, reka iyi mineke tuyishyire mu nzu, sibyo? None se ndaranguza Oya, iki? ubu ngubu ndabirangiza, nshobora gushakira uburyo mugomba no kuza mukaba hano nta kibazo. Yego. Sibyo? Imana we, Imana we, mbega ubuzima! Uyu munsi umuntu aba ameze neza, ejo bikongera bikamuhindukana. Mami, isi irikaraga. Ntabwo nanjye nari nzi ko njye Kevin nakikorera agataro. Nguhaye ikaze. Munsi ntabwo ndongera kujya gucuruza agataro. Oya, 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 oya! Ubu terura dushyire mu nzu hariya, sibyo? Ntabwo ndi kumva ko bishoboka. Icumbi ngiri rwose ndariguhaye, ntugire ikibazo, sibyo? Mwana we, Kevine, Kevine, mama, yewe Mana, ni wowe gisubizo. Uzi impamvu uhaye uyu mwana. Mana, nzamwitaho pe, ntacyo azamburana ma. Mami, urakoze cyane. Yo. Yewe. Mami. Karame. It's a plan. Eh? Ntabwo nari nkweruye gusa nyine. Urakoze mubyeyi mwiza, ndagushimiye. Reba hariya hejuru ku gikoni. Ku gikoni ntacyo uri kubonayo? Umaze gusaza, waranyibagiwe. Mana yanjye, ibi ni ibiki wanteze? Ndagukomye, wabibonye? Ni prank nari naguteguriye. Manuka, manuka. Mana ishobora byose. Yaraguye neza ku gikoni. Oya mami, bamuretse musobanurire. Sheri, ntabwo. Reka musobanurire, yari prank nyine nari naguteguriye. Manuka man neza. Manuka ntabwo. Ntabwo ubundi yabyemera, ndakuzirika. Ajya baburetse amanuke, baburetse amanuke. None se ubu sound iri kudufata? Ntabwo bari kudufata, uri kudufata. Okay, ngaho manuka. Mfashe uze dukubite ka Kevin akangaka. Yatwize ni prank guys, babimukoreye prank nuko ntabiteguye. Mami, ntabwo byari ibya nyabyo, ni prank nari naguteguriye. Ikindi ngusobanurire. Ngaho nsobanurira n'abandi bose babyumve. Imana ishobora byose, aka kantu. So guys, abakunzi banjye mwese ahantu muri, ndabasuhuje cyane. Kanizere ko ino prank ibashimishije kandi ko ibasigiye inyigisho. Mami wanjye, ubona ko nyine Mama buri we. situation yose nageramo aba ari ready kunsupportinga, kumba hafi muri buri ki twarize, twababaye, ibiki, ibintu nk'ibyo. Ariko yarampagarikiye umutima we. Tora si mami, nawe buri munsi uba wibagiwe. Reba nka cya gihe ako sinari nkuherutse. Guys, uko ino prank yari imeze, twari twapanze ko turi buze nyine, ko ndi buze kuza kumusura nyuma ya saa 6, ariko no mu kuza kumusura ntabwo yari azi yuko ndi bumukore nyine prank. Rero njye ndavuze ati reka yo mu gitondo eske aze gutekereza Kevin ari kuza kunsura nyuma ya saa 6, aje yikoreye agataro, ibiki. Njyewe rero uko numvaga ko nyine, urumva nyine, uza ufite akanyamuneza, uza ufite uturabo muri make two kuryoshya, tugira gute. Ariko mana, prank ziragwira. Iyi ngiyi ndabona Uturabo. ari original, ariko harimo isomo. Kandi ni ukuri ibi ni byiza nk'abana b'abakobwa. Reka nkubwire, ujye ugira inama bagenzi bawe, kuko aka gaprank wateguye ni isomo. Cyane, kuba iwanyu mwaba muri situation itameze neza, kuba utarize, uko waba umeze kose, ntabwo bivuze aho kugira ngo ubwire wiyambike impenure, ugende hariya mu kabyiniriro ngo urebe ko wabona y'amafaranga, kandi muzi ko ingaruka zibamo, wikoreye akangaka ko kubona ko wari unteye ibuye ngahita ngira nte? Ugahita umbwira ati gahagarike, kareke bigende neza, ibintu nk'ibyo. Guys, ni ukuri urubyiruko, especially abana b'abakobwa, ntabwo ugomba gucika intege, ntabwo ngo hatagira ukubona, ngo hatagira ukubona, ngo dore ko ngiye gucuruza aka gataro, ngo dore ko nambaye. No, murabona ko uyu ibi yari yahisemo gukora bye binshimishije, ariko iyo nari kumva ko n'urugero yagiye mu kabyiniro byari kumbabaza. Dore rero urabona ko nari mwakiriye, kuko mbona ari umukobwa ufite umutima mwiza. Rebera nawe. Sha, uno musore yambwiye nabi. Ako se wowe, njye nari namumenye mami, ntabwo nari namumenye. Uno musore mami, uno musore azi ibintu ankoreye, aranutse, anuka ku babyeyi. Eka wicira amasiga. Urazi ibintu anutse? Ntabwo mututse mami, Anuka ngenda ku mubajije babyeyi. ngo hano hantu ni hehe uje? Kuko tutakuzi ko hano njye basanzwe banuma kuri botike, ibintu nkabizana byose, none Mami, mama arakomeza aramfusinga ngo mwavuganye, ndavuga ko mama nzi ko atajya avuga mwaya masaha. Umva, umuntu ni umuntu, ntabwo uba uzi ejo he cyangwa ejo bundi cyangwa uyu munsi. Ibintu byose jya ubifata nkaho umwiyumvemo nk'uko nawe, kuko kuba yaba yikoreye ako gataro, ubu ni ubuzima. Aya ni ukuri, nanjye ngomba kwiga kugira umutima mwiza nk'uwo wanyeretse, ukampa akazi nkagukora. Ubwo urazi arambonye ngo reka reka, ngo njye ngo bantuma ngo ku isoko, ngo ntabwo yahise ngo umusore we ntuzongere. Waretse. Azabyongera rwose. Nyine okay guys, hari nk'abantu bameze nk'uyu musore baje kuvuga ati ntabwo igipangu cyacu tugomba kwinjiramo nk'abantu. Babaho cyane, nibo gusa nibo beze hanze aho. Yes, ko meze buriya sinzi shitani nari ndamukanye, ariko ubundi ngiye mu buzima busanzwe ni umwana mwiza, ni ukuri. Erega buriya kuba mwitwayeho nabi ntabwo bivuze ko abantu bose ari igihe umuntu aba Oya, yicaye ngaho burya ni mubabarirane, birabirangiye. Mbabarira, ntabwo bizongera, ni ukuri. Kandi ubu ngubu nkuyemo isomo, ntabwo ngiye nzongera kubwira umuntu nabi nazi, yaba muzi naba namuzi kabisa. Sa merci beaucoup. Mami, hari uturimo rero nari ngirimo, reka mbanze ntegure turiya tuntu dusoze uganira n'umukobwa. Ni karibu. Yego, sawa sawa. Fata, ntufate imineke se ahubwo. Wa mugani niyo mpamvu uri mami wanjye ko ndagukunda ku cyumweru no ku wa mbere, ngiye mpagukunda hose, no ku wa mbere no ku wa kabiri. Ariko uno musore wawe arasetse. Ni ubundi sinzi uko buriya aba yaramutse, iyo yabishatse aba yaramutse, ntabwo yajyaga avuga nabi, simbi. Guys, ni ukuri mami, noneho njye nagerageje kujya nkuhisha inzara, utabona inzara, utagira gutenga gemera gutya ngo ati ngo ntabibona. Nyine ako kantu nari kukwibaza. Ariko ni ukuri guys, abana b'abakobwa, ntabwo situation yose waba urimo, uko yaba ikomeye kose, ntabwo ugomba kuvuga uti: "Ngewe nzajya muri salon, ngewe nzagura umwambaro nshaka, ngewe nzabaho uko nshaka, mere neza ariko mfite umusore, ariko mfite ngo ba sugar daddy." Njya ndumva ngo bareze, ariko mfite ngo abantu ngo bari kuko uwo mwana w'umusore ntabwo azaguha amafaranga ku busa, uwo mu sugar daddy, ibyo bintu byose. Ahubwo ushobora gukura amaboko mu mufuka, tinyuka, urashoboye, ugakora imirimo iyo ari yo yose, ariko ayo mafaranga ukeneye aciye mu nzira nziza. Yes, kuko urabona aka gataro kukikorera, umuntu akagura imineke. Umuntu abaho agatunza abamama bose. Aka gataro ahubwo ni agatiye, kandi agatiye, reka tugatange bakajyana, sibyo? Reka tugatange bakajyana kugira ngo tureke gukomeza gutinza uno muntu. Guys, twatangaga agataro k'abandi. Umubyeyi yari ari mu kazi, kandi ntabwo biba ari sawa ko umushyira muri kamera atabiguhereye uburenganzira. Tuvuze ati: "Reka tubanze tuzimye kamera, abanze agakureho." Kandi nyagasana umugisha mwinshi cyane. Iyi wagize neza cyane n'iminota tumumaranye, buriya ni ukuri uriya Uretse mubyeyi. Nureba ino prank uzabona nahereye ruguru ruguru, manuka nkikoreye, ariko guys, ntabwo biba byoroshye buriya umubyeyi wikorera agataro, ariko n'ababyeyi bose muri rusange ufite akazi akora. Ariko nyine ikintu cy'agataro, ni ukuri wa Mana utanga akazi nawe ubarebereho pe, ubarebe, ubahe akazi, ubahe akazi. Biriya ntibigira uko bisa, ndacyabisubiramo, aho kugira ngo akore ingeso mbi. Si tugiye nkunda kwibanda ku gitsina kobwa, ku gitsina gore, aho kugira ngo ujye mu ngeso mbi, kuko baravuga ngo Imana ikunda ugira gute n'uwifashije. Ni ukuvuga ngo iyo ufashe intambwe ya mbere ukavuga uti: "Ngomba kubaho muri ubu buryo kandi mu buryo bwiza," Imana irakugana. Cyane. Sibyo? Kuko urabona ko, murabona ko iriya minota tumumaranye, sibyo? Mwese turabimwishyuye pe, ntabwo tuvuga ngo agendeye aho, turayishyuye, ni ukuri. Murabibona. Ndavuga rero nti: "Bana banjye, tekereza ubwenge bwawe. Imana yaguhaye ubwenge ngo ubukoreshe, sibyo? Wikumva yuko ugomba kubaho ngo ari uko ukoze bibi, cyangwa ari uko ngo ugiye usabiriza, ugiye ni mwamfungure, mwamfungure." No, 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 reba icyo ukora. Kandi nibyo koko dufite na leta nziza idukangurira gukora. Cyane. Nuko ahubwo iyo watangiye imirimo nkabona watangiye gukora, buriya ahubwo buriya niho naheraho ngira nte ngutera inkunga ukazamuka. Kuko harya no muri Bibiliya ngo n'Imana yavuze ngo ufite iki ngo mereho. Nta muntu uzagufasha abona wirirwa mu mico mibi ariwe ufite ukura amafaranga. Ariko nimba uzi yuko ukora akazi ako ariko kose waba ukora, ako washoyemo imbaraga zawe, nyine ari akazi, utavuze ni imico mibi, ni ukuri kw'Imana, ndarahiye n'imbere y'Imana, nta kuntu utazabona umugisha. Wowe uri mbura umwana w'umukobwa, kura amaboko mu mufuka ukore. Abakobwa bamwe tuba dukeneye ibintu byinshi, dukeneye gusa neza, dukeneye kwiga, kuba nyine ugaragara neza mu bandi, kumva ukora cyane. Kandi ibyo byose ubigereho, senga Imana ukore, ibintu birikora. Senga Imana ukore. Nta kindi tubifuriza hamwe n'umukobwa wanjye. Urabona ko ari mu nzira nziza, ariko Kevin, murabona ejo hatari mu kuhubaka koko? Murabona atari byiza? Reba nk'uku, reba uracyari umwana muto, ariko atangiye kujya kuri social media nk'uku nguku, ugakora utuntu, ukagira gute. Ubu ejo hawe hazaza niwe ugiye nanze kwirirwa mbavuga amazina. Murabona hari filime imaranye iminsi, murayibona, wenda ndavuga mu izina ryanjye, nako sindivuga, nako murarizi iriya filime. Uriya mabuja murabona ahantu ageze, ntabwo muvuze. Ni role model wanjye. Mu minsi Ndamukunda. mike uyu Kevin niho nawe azaba ageze. Abantu mushaka kumenya, mugende murebe icyegeranyo na uploadinze. Kimazeho igihe, naracyauploadinze, ni icyegeranyo. Hariho umuntu nyine bavugamo ngo umuntu mfata nka role model wanjye, nk'icyitegererezo cyanjye, ni mami wanjye n'uwo muntu murahita mumumenya. Bajyaho Hari iyo bakirebe. filime mazemo iminsi ya murayibona. Muze kutubwira muri comment, mwandikemo izina rye nimba mwamumenye. Fori. Guys, murakoze cyane, turabakunda. Wibuke gukora subscribe. Ukore share, comment. Nimba uri umufana wa mami, bitubwire muri comment, mubwire ko umukunda. Mujye mubwira Ariko abantu ko rero, umva, babakunda akandi gato. bakiriho. Kariya mba turiya tuntu mba nkora, nanze kutuvuga, turiya tuntu mba nikorera ni isomo mba mbaha abana banjye. Mbese uramutse ufite nka nyoko uko umeze kuriya, wabigenza gute? Tubwire muri comment, mubwire abantu ko mubakunda bakiriho, muranga kuza muri Mu minsi iri comment. imbere ni mwebwe muza muri uriya mwanya wanjye, ari mwe muri mu gukina iriya role mubona mba ndi mu gukina. Mumbabarire, mba nkina n'amasomo. Ntabwo Ariko ndi nari mubi. nambaye neza, nari nambaye neza. Murakoze Guys, cyane, bye. Bye. Bye.